Mu gihe hari abantu bamwe na bamwe usanga bafite ibibazo byo gupfuka umusatsi, bamwe bikabaviramo no kugira uruhara ku buryo bwa burundu, Dr. Patrick Mwamba avuga ko rimwe na rimwe ku gupfuka umusatsi bidaterwa n'izabukuru ngo ahubwo bishobora guterwa n'ibyo umuntu akorera umusatsi we, birimo kudefiriza, koga amasabune abonetse yose mu mutwe ndetse no kwisukisha. Hari impamvu zituma habaho gupfuka k'umusatsi, kandi hari n'uburyo bwo kwirinda izo mpamvu. Ibikunze gukorerwa umusatsi buri munsi nko gukoresha amasabune ayo ariyo yose, kudefiriza, kwisukisha bikunze gukorwa n'Abanyafurika. Ibyo bintu hafi ya byose dukoresha bituma abantu bapfuka imisatsi yabo bitewe no kutamenya. Dr. Patrick Mwamba kandi avuga ko atari ibi gusa bishobora gutuma umuntu apfuka umusatsi, ngo ahubwo n'indyo nkene ishobora kubigira mu ruhare. Tugomba kumenya ko imisatsi yiganjemo proteine ku kigero cya 80%, bivuze ko ari ngombwa kurya neza. Bitewe n'uko umuntu arya bigira uruhare mu mimerere y'umusatsi w'umuntu. Niyo mpamvu dushaka gushyiraho uburyo bufatika bwo kugira abantu inama nk'izo, kandi ibyo ntibihenze. Iyi nzobere ivuga ko kenshi abantu batitaye ku buryo bafatamo imisatsi yabo neza, igera higapfuka ku buryo itongera kumera. Iyo bimeze gutya ngo nibwo hitabazwa kubaga cyangwa se kongera guteraho indi misatsi mu gihe umuntu yifuza gutunga umusatsi. Ni igikorwa yemeza ko kugeza ubu gihenze, kuko bisamo umuntu kuba afite angana n'ibihumbi 10 n'ibihumbi 30 by'amadolari ya Amerika. The Bukonsole Iradukunda, Royal TV.